Tadakumu
Tadakumu
akaba ari intangarugero kuko ibikorwa bye byose bizaba ibikorwa byo kubaha imana aho agahizamahagara hose nzavuga ngo karamena gasanigaje bigaragarira hehereye mu mibanire ye n'abantu bigaragara kuko nko gutumye urebye uko abantu bicaye hano mu kintu turamuherekeje kuko nawe aherekeje abandi benshi ntacyo kumwishyura ye kandi yarabigusabye ko gato umunsi imana izahamagara rwose muzanirinduye mumuherekeze nk'umubyeyi usigize ngira nabi mu mibereho ye yose ntabwo niba mfite amagambo menshi igihe ni gitoya ntabwo nakumva ibintu byinshi ngenda ntituza kubona n'akandi kandi umusore wari uturanye ibyo kuvuga ariko icyo dusaba ni kimwe ku isaha yatuvuyemo umuzungu ati ndakuze nsigaye njya kunywa ikawa cyangwa se icyayi nkazana
umugati kuri byiza cyangwa ibibazo nawe nsezera nawe uzane abana bakiri bato abasore bakore nta kibazo byewe yagushimiye barishimye cyane baratangara batuma umwisezera bamukoresheje umunsi mukuru basaba guverinoma y'u Rwanda yari yishyuye uwo mudari barawumwereka umudari uhari yambwiye n'uwo bana be ko nzaba igihe n'ikigero ubwo rero yaje nyuma yaho nibwo ari n'umukene na rimwe ibyuma byegeranye igihe kibi cyane cyatwayeho muri iki gihugu cyabayemo jenoside ikomeye yakorewe abatutsi bene wacu yaje kumpamagara nyina ye mu rugo jenoside itangiye umwana wanjye perezida wamenye kumuzica abantu umuntu imana yagira ubuntu yareze ndakura kudakunda abantu mwirinde ndaseka nyahumura turanasenga imana tukongera gusenga twageze umugisha nko mu mbibuze mu minsi ishize uburwayi bwe butuma agenda namwe kanatoka n'imana izagumisha atumugisha nawe ufite ati iyo mbona nari umwe nk'ikinege mwebwe nk'aho mwaba utwo mu mwanya nguwo mugisha mukunde abantu mubafashe aho mushoboye mwirinde mwubahe abandi mwubahe abategeka mugende neza kandi mwirinde mu byaro nk'uko nyine mu myanya y'ikibazo uri umugisha rero yatwihesheje twumva namwe twabibabwira tukaba mu buhamya yatubereye mwiza yatubereye imfura mama we bamusize mu nzira bahuguye yapfuye mbese nigeze mubona ko sinigeze mu gihugu basanze hano baturutse hakubura ibyo byari porogaramu y'imana ariko bose batubereye ababyeyi beza mama yapfuye bakiri muto mfite nk'imyaka 50 n'indi 50 kandi bavuze rero yo gufunga mu kimwe 1933 kuko ngo umunsi ageze imyaka 90 ahubwo yari angaje ku mwana wanjye imyaka 90 ariko urebye ntabwo ari iwe kuko ababiri barakorera kuko umeze bakakwandikira bakoresha uko uzaze ku mwateshi bene data ni mu rwego ngo duharanire gukora neza ahubwo natwe imana yazatwaka dukunda kubaho ariko hari no gutarama waba wize umwami yesu kristo uko azajya mu ijuru kuko nabyo ushobora gufata imyaka 20 ukazamura rero uko tuzajya mu ijuru sinjye kwigisha rero ijambo rikomeye ni ukuvuga ngo mwese uko muri aka bashimiye kudutabara abanyagatenga nabo nyine nabashimye cyane abakiriho muri kigali bo za kicukiro nabashimye hari n'abandi b'inshuti zacu ntazi twanezerewe umuryango wawe ngo iryo jambo nyine rifate mu rwego tubakunze twishimiye umugisha yatubwiye twawubonye ibindi nongeye gushimira umuryango wanjye kugira ngo akaje ko batadeyo abana bose nabashimye nashimye barumuna banjye nashimye abuzukuru ba kaje ko batadeyo nashimye abuzukuruza kubera bafite nashimye na bene bacu b'umuryango mama yakomokaga na bo wenda neza rwose neza ko wenda bari bo bambaye igitangazo muri rusange rero mwese bari bamugisha nifuza gusaba padiri niba twemereye arabaramuta niba nta kibazo biteye arabaramuta musezeho abamusezeho ntibigere bagera hano bakagukunda sinzi sinzira umusore niba udakunda nabo barakoze arabona ngo batamusezeho bashaka kumureba kubera dufite umwanya mutoya uyu ni umwanya tugiye kwinjiramo ariko abantu bose bakihuta imodoka ziriya ya mabisi ya volukano abarwayi ariko bazireba ni nayo bajya akazi ku bagabo abandi abafite amamodoka barimo bajya bajyana abantu kandi umuntu ugenda mu modoka amenya ko yaza kugarukamo niyo hari umuntu uvuga ati sinzi ubwo aricyo yifuza kwitwara imana ibagurisha kandi ibanezeze kandi nawe imana ibakomeze ibagurisha ndetse yari asa n'umuntu usanzwe umeshe bizinesi ni umunyafurika mwebwe mu nzira y'amapima yagiyemo mfite na cumi n'ibireba muzansi umeshereze misa kandi muzagira igihe cy'iminsi ibiri muri iyi mirima
Turabashimiye murakoze turanye abavandimwe inshuti
미국 공항역 들어야 5분 뒤에 5분 뒤에 요하수 아르과이 인스 인시 코로 오르과이께 아우마니 imyaka nka 20 ariko kubera kwizera yagiraga no gukomera mu mbaraga z'imana yakomeje agugendana kandi akora umurimo w'imana ashishikaye yatwishije gukorera imana cyane ko papa yabyukaga mu gitondo agatekereza ati umurwayi ari hehe akagenda akajya gushaka umurwayi kandi nawe ari umurwayi akagenda yamara kumubona akamusura yamara kumusura akareba ibyo akeneye akabigeza ku muryango remezo we akabigeza no ku bapadiri bakaza bakamuha amasakaramentu uwo niwo wari umurimo we wa buri munsi. Hanyuma ikindi yakoraga cyane yakundaga gufasha kugeza na n'uyu munsi iyo yabonaga 500 yabaga afite umuntu ari buhereze w'igihumbi. Hari abantu bafite amatariki yabo ntarengwa bajyaga baza gufata amafaranga mu rugo. Ibyo ni ibintu yakoraga ari n'umurwayi aho amariye kuremba atagishobora kugera mu murimo ngo agende hirya no hino. Ze yicaraga mu rugo agaterura radiyo ye Mariya akayifungura akayishyira mu idirishya kuko iyo yabaga yarwaye yagiye nko ku bitaro abaturanyi baravuga ngo tumvise radiyo muzehe yabaye iki bakaza kugusura kubera ko batumvise radiyo Mariya. Ibyo byarambye byari ubutumwa muri karitsiye. Hanyuma uburwayi bwe ubundi muzehe agiye mu bitaro inshuro enye. Inshuro ya mbere yarabazwe abagwa mu nda asa naho akize amara igihe kinini nk'imyaka 10 tutamusubizayo rwose yakomeye asubira no gusenga akora n'iyo mirimo nababwiraga umunsi ku wundi. Nyuma gatoya yaje kongera ararwara nyuma muri iyo minsi dusubira kwa muganga yamazemo nk'amezi 3 ku buryo igihe cya covid cyose twari turi mu bitaro. Hanyuma byageze ubwo bamubwira ko agomba kurwazwa n'umuntu umwe yipimishije ubana nawe umunsi ku wundi abandi bakajya bagarukira ku irembo ugemuye n'uje gusura agasubira inyuma y'irembo. Ibyo bintu nibyo twabaga turi kumwe. Rero uburwayi bwa muzehe ndabuzi cyane yarababaye bihagije icyo gihe abura umwuka igihe kinini aba kuri bomboni ayo mezi yose. Birangira twadusura imashini y'umwuka twiciwe tukayijyana mu rugo tukajya kurwariza mu rugo turimuka tujyana ibitaro mu rugo. Ibitaro nabyo byamaze igihe mu rugo igihe kiragera aratubwira ati jyewe ndi kumva nkomeye mfite imbaraga mu mwuka uwo mwuka niwe mukuye niwe wawigiyeho na muganga wamukuye. Amara igihe nanone kinini kigera nko mu mezi cyangwa kigeze nko mu mezi arindwi cyangwa umunani uwo mwuka atawuriho ariko akomeye. Ubu ndimo ndashyira make kugira ngo nze kwihuta ngiye ku burwayi bwa uwo muntu utangiye muri iyi minsi. Muri iyi minsi nabwo yaje kurwara gufatwa n'uburwayi butunguranye azinga inda. Inzira azinga cyane ananirwa kugira icyo arya anagiye kugira icyo anywa ananirwa kwituma ananirwa kwihagarika umusaza amererwa nabi. Hanyuma n'ubundi bihutiye kumujyana kwa muganga. Impamvu ariko bavuze ni uko iminsi myinshi yabaga ari kwa muganga amahoro yose twabaga turi kumwe. Ijoro bakansimbura bakajya ku kazi mbere narabyitangiye nk'umukoro wanjye bakansimbura bakajya kuri ntarasimbura bakajya ku kazi umunsi ku wundi rero yabaga yarwaye ibyo nkora byose naje agahita nkajya nkagenda hirwa nicaye ku musaza. Rero uburwayi bwe narabukurikiranye papa yari afite uburwayi bwo mu nda afite uburwayi bw'umwuka bwo gukura umwuka afite uburwayi bw'umutima afite uburwayi bwa diyabete urumva yarababaye mu buryo bwose. Hanyuma igihe cyarageze tugiye kwa muganga ejo bundi byabaye nk'ibitunguranye ku buryo njyewe nagiye nzi yuko bari bumuhe imiti tukagaruka. Hanyuma tugerayo yarembye cyane bahita bamuhereza igitanda. Ntabwo twatsinzeyo cyane icyo gihe nk'uko twajyaga dutsinda yamazemo ibyumweru 2 n'igice by'iminsi 10 umunsi wa 10 wari wuzuye. Hanyuma
ariko umunsi kundi yarakubaza ati musezere urwaye nari ifite mu nda bwarakize nigiri iwanjye ngiye kuryama. Ikigaragara harimo yumva yararambiye ibitaro kuko yarambwiye ati ndamutse mvuye kuri iki gitanda umuntu uzangarura se yashika kundyamisha azahanyukiye ubu ndetse nzava iwanjye nzava ku buriri bwanjye abana banjye bavuye. Ni nuko byagiye nuko yagendaga yaturi ibintu byagendaga bimuha akabikora. Hanyuma barasezeye bamuje mu byuma byose zita za muganga zatubwiye ko nta kintu babonye cy'uburwayi uretse izo ndwara zisanzwe. Ariko ikigaragara papa yarababaye cyane ku buryo hari indwara zimwe zikomeye abaganga baguhije ariko we akayitwaza akayagira imbaraga akatwereka ko abyuka akatwereka ko atagomba kutuvuna akatwereka ko agomba kwihindukiza mbese ukabona ashaka gushyiramo imbaraga ze zose. Hanyuma byageze aho nyine baravuga bati nimusezerere koko atahe niba umusaza abyifuza ni koko bimeze. Hanyuma badusezereye ari kuwa gatandatu kuwa gatandatu hari ku munsi wa gatandatu baradusezerera turataha tujya mu rugo. Tugeze mu rugo kuri uwo munsi wo kuwa gatandatu yabayeho muri izo ndara akicara akatuganiriza akatuvugisha akatubwira amagambo y'amarebera asa no gusezera akavuga ati bana banjye narwaye mwarandwaje nta komputagize mwambereye abana neza muri umugisha kuri njyewe mundi kure ntawe tukaba papa ugiye kugenda ugiye gutaha ariko ntabwo nzakoraho nzataha. Hanyuma igihe cyarageze ngo ni kwa gatandatu ku cyumweru bigeraho abayijajayemo gake ku cyumwa mbere abayijajayeho gake kwa kabiri abayijajayeho gake yatangiraga waramufataga yagera hanze agatembera gatoya bikamunamira ukamusubizayo icyo gihe cyose nabaga muri imbere turebana gusa wakakuya kuko niyo nasohokaga mu cyumba mbere nkagera hanze yari nasaga nk'amagara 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 protein yashaka ko igihe cyose tuba tureba. Hanyuma igihe cyarageze kuwa kane ngo niho ndakurikiranye mu minsi kuko byaje vuba cyane kuwa kane papa agenda cyane mbona guhumeka kwe ntabwo nta kintu mutari abana be bose ndababwira ni muze ari nimugoroba ariko kuko ni mugoroba basaza banjye bose baraza n'abadamu babo ndababwira rero mucyo nzagira ngo umusaza we badusezereye kwa muganga kugira tujye kugaburira umusaza yarakize mucyo nzagira ngo yabuze icyo ari cyangwa yifuriza ndateka ndabuhereza nk'umugende mu mugaburire. Baragerageje uyu mwana ni we njyega yumvira niyo yabaga yananiwe no kubitaza n'umuhamagara agataza akamwumvira akajyaho nadukeye. Uyu mwana yaragerageje bose baragerageza n'abahungu baragerageza bisi arasohoka arambwira ati mama noneho tureke papa ndamureka ari mihejo byanyuma niba wambwiye iryo jambo bwambere. Umunsi wa kane papa arampamagara yarasigaye arembuza atagifite imbaraga zo kuvuga nk'uko nari mukeya ubona mbese arashaka ikintu kimubije cyane muri we arambwira ati mukobwa wanjye nakugoye arakiye mu gitondo kwa gatanu uwo munsi asezerakaasabana imbabazi ambwira ko yandegeye abana wanjye bitambabaza nanjye mubwira ko mbabaza n'uko atajya nkurwaje tuzabibabagati mbabarira mbabarira byarananiye kandi umwe imbabazi ati ntabwo ushaka kuzajyana urubanza imbere y'Imana ati papa ugiye kugenda ati ngomba kugenda reka mwana wanjye kuko igihe ni icyo kirageze kigataha mujye kure ntahe kandi mu bantu bamfashe nawe wanjye kuye kwamagaye njye ngataha ndabwira papa ndakurekuye niba wumva igihe kiri uzataha. Ubwo hari kuwa kane nimugoroba nibwo pasita wanjye imbabazi kuva ubwo kuwa kane kugeza apfa ntabwo yigeze akubwira irindi jambo. Yandebaga mu maso ntabwo nigeze mvura intebe imbere y'igitanda
Turabana. Mwari musizi yakorewe abatutsi
Buda kaita wajimana. Kwa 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 mzee. Kwa kumda gabanu, mbuna wale gabanu. Not kwa hile kwezi. Ariko ya kwa wajimu kwa hile mbile kwa Mungu wa mkuu ni mwakali mungu kasi. Mungu sabuwa kwa mwangalo hundi jela ya nani kwa mungu sabuwa ya mwangalo hundi hali kwa kata amu, hali kwa mwakali kwa kata amu kwa kwa mwakali mweko mwakali kumusele ala sulika abuwa ngu aje murugu Imbaraga bafite yari nyamurwa agakeka bakirukumwe keka bakirukumwe none mwenda mama yaba yari wena nyaje kurayo naje gutangumba ngo bakino kuyemera bikana nako naje nagirwa ngo bakanishyira ko ikintu ko ngo bashaka ko hajye muze ndiye bashimwe mukoresha wanje yari mbaga yake cyose nuzi akumuze arwaye yari mbaga akamera zose naje kumurwanda rimwe na rimwe sinina kanya gasiba Mwuzi, alikuwa kanyo. Mwuzi ya na mkuna kachanga. Mwuzi wa kwa tanu, wale mwuzi wa kwa tanu ya mgengo, na ima za kumu kazia, na angina mwuzika mwuta, na mwambika, na angina mwe karitwe kujitini, karitwe wa katewe ingeri jitanda, nono uwanzu mwata, mwuzi kujamu. Mwaza kumusiga hii charangi yangu. Mwana wani. Kumbolo munga. Mwana ni mwusu ya nafu tali na kwa hancha munga. Mwela kimoleka mwumisi ya nima. Yakoze fuko yosu ya nangu kwa mwani aje kwa mwuruka. Yakoze fuko mwuzi ya koze kuko na wangiru kumuli ya kwa mwanga alimozi na hii jenzi. Yeye kusho akabiu kaka ya kukubie leo na kumpa tabila matajira aliko kaja kubie leo akijana tuko mwitawe ya mwye mwitawe ajira kumoto kawa ya hae yari akuita na konike ajira kumoto umusu nge iliri ya kwenye kata ajira kuyemu ya kuze kwa mwye angu aliku wa wangana wa mwekura akaja mwuruko kwenye lewa na wiko shabuwa mwuzi kwa kata tule mwa mwuzi mwaya wadiraga mwaya mwama gaya Kuhana wa huo na kuifanyeru mzee na mburubarini yake hafu wa kumya vini ya mburubarini. Nena wana mzee ya andai kumuga uli. Numu mbiyo ya miyawani wa kaza na mtukumfamu na gache gache ya. Numu rambi za gache akani mba akarija na wani wa siya wani. Aiko umumusi na mbi. Ano mbi ya mbo. Mbarua ambi ya nari. Mbisa mbi ya kukie nari. Mama wawe nalo kuya nawe jango udegeze kuri. Kuri mwana wange ntaguma nabyanze. Ntaguma nabyanze. No kuko na ngumura kare kandi bari ko nje kera kumvikana. Uwo munsi ari umunsi. Ari yanda arabyuka kandi ko nakoma fiki. Umuza onde namu katoto ko kwatwa kwiko. Ari akaje ko kibaga Nasi pun patah, atau mak boleh kau nana. Ayuh kurang, kurang ayuh kurang baca film macam tu, kalau kamu patah ada buruk. Tapi jadi saya cerita anda, biarlah kita tahu sebelum orang berbuat saja. Apa tikanya? Yang dia asyik makan mah, am yang dia rezeki, dari mu. Muzik ayuh itu, atau konsiansi, kau ni cium, cium. Nga ni mwenye ukezi. Nga uraga, yete na chiku yote. Nga kuwa na mwunaka, mwujia wili genze vite, kani kukuku mga, haramuza mi mwunu, mwujia kami mwunu. Alpitera, haanze, alifatawele, kesa mi mwunu maso, agaspona yulie, isla hindi. Ya kuna ginana, agafuna lana. Mwamu ni kanzia chela na mjivatua wana. Na nishina ya kuna ukura wana, uwa zora mwuzi. Mwamu ni tangamuzewa matuku. Lakini nakura kumafia wana uwa zora, nakura kumafia wana uwa zora. Wana uwa zora kumafia wana uwa zora.
abantu bose bari bazi ko we ari mukuru wawe
akaravuga ati uriya ni mukuru we kuko barakundana pe bo muzehe Tadeyo niwe twatangiranye isengesho tuvuga rozari ari mu gatenga yo gusabira papa yo gusabira umwepiskopi n'ikibugu turamubona tugira amahirwe turasaba kuvuga rozari turamubona ikibugu ejo bundi yapfuye n'ubundi habonye umusaserdoti yabonye none ubu ngubu aje kugerayo muzehe yarambwiye ubuga ati sebu ntanabi rwose umubabazi nanjye ndamubwiye ntitwabaye nabi kandi ntakibuka ntakagira nabi abana bange ndabizi ko turi kumwe twabaye rwose turi hamwe ntibakakubwire nabi kandi ntuzacike mu rugo ati nijoro ntituzacika mu rugo ku rugo yindi ati ndagiye ntabwo tukiri kumwe ibyo yarabimbwiye ntabwo tukiri kumwe nigereye kandi mu rugo ntituzacike mu rugo ntahari ubyarabisobanuye niko ambwiye umubwiye ati bazanye ibiryo ayaka korodina amazi agiye kumuha icyo kunywa ati banzuma amazi ikirahure cy'amazi yakimuha kimara amuhaye inuza amuha amata amuhaye amata yaweye igice iki kirahure n'utubuto dutatu ndetse butari ati ndarimbye birahagije ijyanisha ati kandi ati ejo ubwo hari kuwa kane kuwa kane ati ejo uzazasuhuza igihe agomba kujyayo kuwa gatanu igihe agomba kujyayo uyu munsi w'ikiriyo agomba kugira ngo ngereyo musuhuze ngiye ko mu kiriyo ugomba gucira ikiriyo kizajya biba kugenda ngiye kuza igihe ntagomba kugeza nibwo madamu yasanze mu rugo ati kopati muze ati inshuti yawe yagiye ati inshuti yawe yagiye yapfuye tadeyo ati yapfuye niyo mpamvu njyayo kuko yari yaratubwiye ati arambwa ati ntihagire umuntu uhagire ntazagire umuntu uhagire nubwo agiye rwose ntihagire ahazagire umuntu uhagire kandi ntimuzanacyane amagambo yanjye ni ayo ntabwo ngo niyo ngo ntabwo ari menshi cyane ariko ngo ntasezeho neza nyagasani muri uko yishyura
Oh,
Awesome.